الحمد لله، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشكر الله سبحانه وتعالى الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الله يقدس بزوزي والإسلام يما يقدس ويتقوى بفوية كانك الله سبحانه وتعالى يقدس بزوزي. Turashimira Allah subhanahu wa ta'ala na none kubongiye kudushoboza gusari swala salatul fajr muri jamaa. Iyi akaba ari swala ikomeye cyane nk'uko Rasul sallallahu alayhi wa sallam yagiye abigaragaza muri hadithi nyinshi. Faqad qala alayhi salatu wassalam, Imam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo man salla al-fajra fil jamaa, umuntu wese uzasari swala salatul fajr muri jamaa, fakaannama qama al-layla kullah, Allah amuhi thawabu zingana nkaho yaraye ijoro ryose ahagaze arimo aratakambira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala alayhi salatu wassalam, numwe bi hadith Rasul sallallahu alayhi wasallam yaravuze ngo man salla al-fajra, umuntu wese usali salatu al-fajr, fa huwa fi dhimmatillah, ngo yirirwa umunsi wose ari mu burinzi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala alayhi salatu wassalam, numwe bi hadith Rasul sallallahu alayhi wasallam yaravuze ngo من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزهلا. قمون ويسو زازي مكمجتون جنو ساري سوالة سوالة الفجر ديتسي أكنا فيوه أديك مسيكتي كمغروبة أديك ساري زا سوالة زيبونك زي قرباني مغروبة وهيري كني سوالة العصر نسوالة المغرب نسوالة العشاء قمون ويسو زاري زي سوالة وأعد الله له في الجنة نزلا وهرف مرجيزا لتقر جبيزا الله سبحانه وتعالى متقدر جبران الجنة حريم لتقر جبيزا الله تبوري أبان وسال صلاة الفجر بكف ممغويا أبو بكف ممزويا أبو مومبه بكازك مسيكي تباجي بسال صلاة صلاة الفجر وأعد الله له في الجنة نزلا ومن هو وهرف لتقر جبيزا حريف مرجيزا الله سبحانه وتعالى يمتغني لجمال الجنة. بمعنى بسلام يقول سيدخل الجنة ومنصار صلاة الفجر أزينجر مجرو ناجر نمر الجنة أسانيم إفونغرو جيز الله سبحانه وتعالى متغوري كبو مصارك صلاة الفجر. وقال عليه الصلاة والسلام نومي حديث رسول صلى الله عليه وسلم يرفزه بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بنور تام يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام رسول رمز مبشر المشائين في الظلم إلى المساجد. موهن قرنزي زي محمد صلى الله بشر المشائين يعني موهن قرنزي زي مجنزي واوي واريو ويس وزيدو كمجتون نو عكاز نما برو نكاز جاكو مسجتي في الظلم ممني جما وكامر كفيو واوي ممني جما وكاز نما برو وجاكو مسجتي وبنور تام يوم القيامة. ورسول صلى الله عليه وسلم أري مرغو يمرون زيزيوك يوم القيامة كمون سيمروك والله زاقوها أمور يقوسوا يوم القيامة رزاقوا فشا كمونا وقبان ديبوس وزاقوا المنجمة ويتشربوري إن الله سبحانه وتعالى أزاقوها أمور رزاقوا فشا كريبا نيزا يوم القيامة وقبان ديبوسوا المنجمة ويتشربوري يوم القيامة. Wewe kuko kuza kwawe uvuye wawe mu rugo ukaza kuri hano kumusigiti uje gusari swala salatul fajr, Allah subhanahu wa ta'ala ngongoza ngohembera Islam. Iyi swala nanone ni swala ikomeye cyane bidalil kuri dalili yuko Rasul sallallahu alayhi wasallam yagaragaje ko nta bandi bayishobora uretse bemera mana al khullas bemera mana kabisa yeguri Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an nabiy sallallahu alayhi wasallam, inumima Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaravuze ngo أثقل الصلاة على المنافقين
صلاة الفجر وصلاة العشاء ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. رسول صلى الله عليه وسلم ngo athqal as-salati 'ala al-munafiqin is-sala ikunza kuremerera abanafiqi injarja mudini ni salatu al-fajr ni salatu al-fajr ni salatu al-isha ni salatu al-isha walau ya'lamuna ma fihima rasul ramuz ngawan wara mutsalama nyagachiro ni thawabu ziri mugusari izi swala zombi kare biri muri jamaa la atawhuma walau habwa ngawan waza jabaza kuzisari kabura nubwo baza bakambakamba abayislam ariko bakazibonekamo ikubera uburemere n'ithawabu Allah subhanahu wa ta'ala yashize muri izi swala ibyiri fa'ala kulli hal. Umuyisilamu agomba gushimira Allah subhanahu wa ta'ala igihe atangiye umunsi we nk'uyu nguyu asari ibisengesho bikomeye bya salatu al-fajr muri jamaa. Wa nas'alu Allah jalla wa ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yataqabbala salatana tawassal Allah bikum wa atini salat ya Allah amin. Wa nas'alu Allah tabaarak wa ta'ala أن يمن علينا بنعمه الظاهرة والباطنة ترى نسأل الله يكوى دهون لغزاه إنما زي إزيقر أغر نزي تغر أغر وأن يسترنا بستره الجميل وأن يعفو عنا إنه جواد كريم. الله سبحانه وتعالى تغر رجاه بجاشو نتولي لإيوبي جابنك مريه مونسي اللهم أمين. أيها الإخوة الكرام وفنوا إسلام نواصل درسنا مستعيذين بالله مستعينين به متبرئين من كل حول وقوة إلا به. دوكم جسمون جاءت من كتاب التوحيد دوسبي الله سبحانه وتعالى أزاد تبارك دونكم يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أمين. قال المصنف رحمه الله ومن تسوي تبا الله سبحانه وتعالى مجرم وعقد الباب في كتابه يقول أن مرجام مجتبته فسماه أرنج أويتا باب قول الله تعالى وعلى الله فتوكلوا ان كنتم مؤمنين. ومرجام يوتانجي ايه واسلام ايه ومتي وعلى الله وكري الله سبحانه وتعالى مسين مجرد لما نسمك ويمرا فتوكلوا غبري ومو مزاج مير انجيرا امر يوم يشين كريزا مجان يبدوس ان كنتم مؤمنين نيوكوكو مرابي مرمانا نيابو وكري niba imani yanyu kuri Allah koko atari uburyarya ngo Allah abari we muzanye mwishingikiriza mu byanyu byose amakiriro yanyu yose mu byo mwifuza mwumve ko Allah subhanahu wa ta'ala ari we mugomba kubisaba no kwiringira kugira ngo abakize ibyago murimo ndetse n'ibyo mwifuza byiza kugeraho mukiringira ko Allah ari we wabibagezaho subhanahu wa ta'ala. Wa 'ala Allah فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. الله تيمو كرينج الله سبحانه وتعالى إمتما يعني يوسف مجمو يرشز كرينج أبالي جمو يشيني تريزا في جلب النفع هارا مبجيزا يفوز كجراه مجمو منيرين جرا منيشيني تريزا مهم يكون هاون زارها كبجراه ورتسي وفي دفع الضر يوه نبي بيبي وغريج مجمو نيشيني تريزا مهم يكون هاون وابي بچيزا cyangwa se n'ibibi mutinye ko byabageraho mwumve ko nta wundi wabibakinga uretse njyewe Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum mu'minin ngo niba koko muri abemera mana nyabo imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-kiram bavari wa islam atawakkul ikitwa atawakkul nta wundi bigomba gukorerwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Idha tawakkalta fatawakkal 'ala Allah نوشر قدر ووهرين جير مبلاوي توكل على الله إرين جير الله سبحانه وتعالى لأن التوكل عبادة وكو كيشي نتيريز كري الله نكيرين جير الله برجاني عبادة ناون دي بوما وكولي بغلت سيوان جير سبحانه وتعالى ناون دي عبادة يقوما وكولي بغلت سي الله سبحانه وتعالى. طبعا يا إخوان إذي أبواب تلما تريد من الإنسي تتعلق بالقلوب لعبادات لعبادات التي تتعلق بالقلوب لعبادات ذي قربان متيما وكون كيرين جلان لعباد قربان متيما نغير عباد قربان نين يمزوم به بارك الله فيكم. الله تلالون ونين يمغم كيرين جلان مبجان يجوسين نيبا كوكو مرابين رمانا نيو بكري التوكل ونين يمغز التوكل بسوار بيتو إسلام هو اعتماد القلب على المتوكل عليه في جلب النفع
ودفع الضر مع فعل الأسباب المشروعة. تيجي صورة تيجي كتوكل نوكوا ومتيما واو سوا ويركزا كتشوي رينيه wishingi kirije yuko cyangwa se ukitezaho yuko kigomba kukugeza ku cyiza runaka wifuza kugeraho cyangwa kikakiguha cyo gacyo na'am au daf'i dhurri cyangwa se kikakurinda ibyo utinya bibi cyangwa se nibikuriho bibi kikaba gishoboye kuba cyari gukuraho kikabigukiza na'am ma'a fi'li al-asbab al-mashru'a ariko ibyo nanone bikagendana no gushiraho impamvu runaka idini w'Islamu yemeye ibyo byo bita tawakkul. Ubwo bisobanuye mu cyo Islam iyo tuvuze ngo umuyisilamu agomba kugira tawakkul kuri Allah bisobanuye ngo agomba kwishingikiriza Allah umutima we wose akawerekeza kuri Allah akaba ari we yishingikiriza ko icyiza yifuza kugeraho ko nta wundi buryo ubifite mu bubasha bwo kuba yakimugezaho uretse Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se ikibi atinya ko cyamubaho cyangwa se ikibi kimuriho akumva yuko nta wundi wakimukiza uretse Allah subhanahu wa ta'ala ariko ibyo nanone bikagendana ma'a fi'li al-asbab al-mashru'a anako ibyo bikagendana no gushyiraho impamvu idini w'Islamu yemeye kuko nanone ntabwo byemeye mu idini w'Islamu kwishingikiriza Allah mu byawe ariko utari gushyiraho impamvu w'Islamu ntabwo wavuga ngo ukeneye umwana kandi utari tayari gushaka umugore ngo nyine mubyare uwo mwana ntabwo wavuga ngo umwana ngo azansanga ngiye nshaka umwana Allah niwe yaramungeneye ngo uzamubona kandi utari tayari gushaka umugore kugira ngo mukore igikorwa cy'imibonano uwo mwana aboneke ibyo ntabwo bishoboka byitwa atawakul ntabwo byitwa tawakul ala Allah ntabwo uzicara iwawe mu rugo wamwe kujya gushakisha imirimo nurangiza wibwire ngo Allah subhanahu wa ta'ala ngo angeneye riziki yanjye ngo n'ubundi nta wundi uzayirya ibyo angangeneye nzabibona kandi yicarire mu rugo riziki yanjye izansanga aha ngaha ibyo ntabwo ari byo iyo uvuze tawakkul ala Allah kwiringira Allah ari kumwishingikiriza mu byawe byose ni ma'a fi'li al-asbab al-mashru'a binagendana no gushyiraho impamvu Allah yerekanye ugomba gukora abayisilamu hadihi Maryam murebe Maryam nyina wa Isa alayhi salam ubwo ibise byari byamaze kumufata agiye kubyara amerewe nabi na'am ayawa inzara aramwishe n'ibiti byose Allah yamubwiye ngo iki wahuzi ilayki bijizi'i nakhla tusaqit alayki rutaban jaliya fakuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayinna min albashar ila akhir al-ayah Allah subhanahu wa ta'ala taban yuqal bifugayuko amagambo ari Isa alayhi salam yamubwiye nyina rimunda yani Isa alayhi salam yabwiye nyina munda yani bataramubyara abwira nyina aramubwira ati huwa huzi ilayki bijizi'i nakhlati mama shugusa zunguza icyo giti kuko nyina Maryam cyo yari cyo munsi y'igiti kiki kitembe yasobanutse aramubwira ati huwa huzi ilayki bijizi'i nakhla mama icyo giti gicuguse eh tusaqitu alayki rutaban janiya harayita hamanuka itende rigita rutab yani rigitohagiye nurangiza fakuli washrabi wa qarri ayna uryeho mama umwe no kumazi biri buze kukorohereza Isa bivuye mu Islam fi batni ummihi akiri munda ya mama abwiye nyina ngo wahuzi ilayki zunguza icyo giti mu Islam urumva Maryam kuzunguza igiti atwite nta mbaraga afite ngo kugira ngo imbuto zimanuke arye ntabwo Allah arananiwe kuhita amuzanira ibiryo direct imbere si byo Islam ariko iyo ni impamvu Allah yerekanye nayikore kugira ngo riziki ashaka ibone si byo Islam Allah ntabwo arananiwe kuba riziki yayimutereka imbere nkuko n'ubundi Allah yabimukoreraga ataratwite si byo Islam murabizi Maryam yakuriye hehe fil mihram yakuriye mu musigiti Maryam niho yakuriye kuva kiri umwana mutoya fa wakafalaha Zakariya intumwa y'Imana Zakariya murabizi ko ariyo yarebereraga Maryam ni nawe wamuriraga si byo mu Islam kullama dakhala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa Zakariya Maryam atara atwita Isa alayhi salam Zakariya uburyo yajyaga guteka akazana rizqi azaniye Maryam mu musigiti yasanga Maryam ari kurya afite ibindi biryo bari kwirira Zakariya aramubwira ati anna laki hadha
ibi biryo wabivanye he katarinye wabikuzanye kandi bishinzwe kukuzana ibiryo kurya ibi biryo uri kurya uwo wabivanye he qalat huwa min indillah maryam kamusubizati ibi biryo nje ni allah uba wabimpaye njya kubona abana ibiryo bineretse imbere قالت هو من عندي لا ان الله يرزق من يشاء بغير حساب مريم كون قالت نجيو ابي بيرجو الله يوبي ما جا كون غونا رزقي انهرتي ميري كان دي الله اتانغو كشاتسي بدفيته الله يا بوها يا ربو الاسلام زكريا ما زكو بيبونا هنالك دعا زكريا ربه زكريا اللي بيقول نانجي الله اللي بيقول مريم بيرجو nanjye ntabwo yanyima umwana kuko Zakariya nawe yari amaze imyaka myinshi yararinze n'umusaza ataragira umwana ahita avuga ati Allah uri guha Mariya ibiryo wallahi ntabwo yanyima umwana nanjye kamusabe uko byagera kose arampa umwana hunarika daa Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu dua Zakariya yisubiza mu biganza abwira Allah ati mana ndagusabye mana nanje nk'umwana mu rubyaro rwiza mana ndabizi innaka samiu dua urumva kandi wakira ubusabe bw'abagusaba ndabizi mana urabima fanadatuhu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fi almihrab anna allaha yubashshiruka bi yahya musaddiqan bi kalimatin min allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin wallahi zakariya al-musari nibwo abamarayika bamuzaniye inkuru nziza yuko idua ye Allah yayemeye ndetse ko agiye kubyara umwana witwa Yahya witwa nde Yahya musaddiqan bi kalimati min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin anbana mu inkuru nziza yuko umwana witwa Yahya agiye kuzabyara azazara umwana w'umunyacyubahiro kandi udakunda igitsina gore wa hasuran wa وحصورا يحيرا ويكون في الجمع غورين ابدا ونبيا من الصالحين وكان لأغنى وزا مجيرين همنا من همنا زي الله أكبر بربا الإسلام فعلى كل حال تشكر كرانيتي نوكو يوم توكل على الله كيرين جرى الله ناقريب جمع غامبو قصة مجيين هم أبرو قصة هو الإسلام هارا وقبو بيتشو زادة كونو كمونا نارو قبو بينيان دا دي ما كوندي ميريبو ما كوندا كل جمع تاكوز إنتو برجا ناقريب جمع الإسلام iringire Allah ngo yunusari gatanu ku munsi ugiye ku kazi nk'abandi niba uri umuyede ugiye guhagarara abandi bayede bahagarara abayisilamu bategereje abaza kubafata si byo isilamu niba uri umucuruzi zinduka nk'uko abandi bajya kurangura ibyo nibyo bita al asbab al akhdhu bil asbab ibyo nibyo bita gushyiraho impamvu uvuye mu musigiti umaze gusara fajiri yawe wiringiye Allah umutima wawe wose werekeje kuri Allah ko kubona riziki kwawe bishingiye kuri Allah niwe urayiguha ariko nanone ukajya hahandi Allah agenye karayiguhera ni hehe ni mu soko ya ku soko ni ku kazi ni muri biro ni hehe ni muri motari ubwo nawe atsa moto yawe ujya mu muhanda ibyo nibyo bita tawakkul ala Allah sibyo bisna Allah yabwiye Maryam yarabinyujije ku mwana we man Isa alayhi salam zunguza icyo giti kugira imbuto ziboneke Allah nabwo yarananiwe kuhita muzanira iki rizki itende imbere nkuko n'umwe yarasanga ngo ma rizki atavunitse sibyo isilamu ariko ibyo byari kugira ngo yani atwereke yuko nanone kwiringira Allah bigendana no gushyiraho iki impamvu uko yaba ingana kose iyo mpamvu sibyo isilamu yaba impamvu nini cyangwa yaba impamvu ntoya wowe upfa kuba wishyizeho ibindi birekere nde Allah subhanahu wa ta'ala fa ala kulli hal kwiringira Allah ni ibada igomba kumukorerwa wewe nyine subhanahu wa ta'ala مساله نرجاري كيرينجرا ikitari Allah biba shiriki muri itukuvana mu dini ninaryari biba shiriki ntoya itakuvana mu dini bikitwa ngo uguye ukoze icyaha gikomeye ariko ni shirku asghar ni shiriki ntoya ninaryari kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala byemewe islam awalan mbere na mbere kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala bigabanyijemo ibice bitatu al qism al awwal يجيش تامره لإعتماد القلب المطلق على الله تبارك وتعالى نوكير انجرا يعني نوكو متما وواقش انجتير زوكانير انجرا الله ورونو في جلب النفع وكير انجرا كو اتشيز اتشوسي علي الله ورموزك وشيبوها
wadafu idhuri ndetse n'ikibi cyose utinya ko Allah ari ufite ububasha n'ubushobozi bwo kuba yakikurinda umuyisilamu aramutse yiringiye Allah muri ubu buryo fa hadha tawhidun icyo gihe yitwa ngo ni muwahid yitwa ngo iyi ibada ni wikoze neza ndasobanutse islam amma naho sarfu shay'in min at-tawakkul li ghayri Allah ariko uramutse wiringiye ikindi yuko aricyo gifite ububasha umutima wawe ukawerekeza kuri icyo kintu yuko aricyo gifite ububasha nkacyo kuba hari neza cyakugezaho mu byo wifuza byiza kugeraho cyangwa se kikanakurinda ibibi utinya ko byakugeraho cyangwa se n'ibyakugezaho ukumva ko aricyo cyabigukuraho burundu mu mutima wawe ukumva ntihabemo n'akantu ko kwiringira Allah fahada shirkun akbar yuri shiriki muriti kuvana mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nasoni cyo islam au cyangwa se uramutse wiringiye Allah 50% indi 50% ukayishyira ku kindi kiremwa fi jalbi naf'i wibwira yuko aricyo kiri buze naam kuguha ibyo ushaka kugeraho byiza cyangwa se kikurinda ibibi yego na Allah arimo ariko madha wababandikanyije yani 50/50 uruhande rumwe wishyigikirije ikintu yani wakoze shiriki yo kubandikanya Allah muri ibada kuye kwiharira uwo wenyine subhanahu wa ta'ala icyo gihe nabyo ni shirikun akbar bitawe kuvana mu dini yane ya Allah subhanahu wa ta'ala da sawa sa islam al qism al thani taban yani ahanga tukiri ku gice cya mbere ibi ngibi bigaragarira nanone mu bintu bitatu bigaragarira mu bintu bitatu iyi shiriki nguri igaragarira mu bintu bingahe bitatu icya mbere ni tawakkul ni i'timadu ala al-maqburi kwishingikiriza abipfiriye kera bari mu makaburi ukabagira ukaba arimo wishingikiriza yuko bashoboye kuba ari cyiza bakugezaho cyangwa se bakaba bakumira ikibi utinya ko kitakugeraho ko kitakugeraho akaba ariwe wishingikiriza usize Allah subhanahu wa ta'ala iyo ni shiriki muri itukuba na mudiri Allah tabaraka wa ta'ala thaniya cya kabiri i'timadu ala al-ghaibin kwishingikiriza abadahari umuntu ntahari yibereye ahandi nta nubwo muvugana nta nicyo kibahuje wowe ukumva yuko ijini runaka ridahari aribyo rishoboye kuba ryakugeza ku kizo runaka cyangwa se rikakurinda ibibi cyangwa se ikindi kiremwa runaka umurozi wituriye Tanzania umurozi wibereye wenda urugero muri Nigeria ukumva yuko ashoboye igihe waramukumuhamagaye igihe waramuka ugize gute umuhamagaye kashoboye kuba yakumira ikibi cyari kigiye kukubaho abayisilamu misala n'urugero hari igihe umuntu ahura n'ibyabo ukumva aravuze ngo ya fulani yewe runaka udahari abayisilamu runaka udahari wibereye kure cyangwa se ukumva ahamagaye undi ya Jibril yewe Jibril ntaba malayika Jibril naam cyangwa se n'ibindi biremwa al-ghaibina bidahari bitanakuri iruhande mutanafitanye connexion yo kuvugana wenda tuvuge ngo urabyiyambaje kuko wenda nubwo bidahari wenda kuri telefone birahari si byo abayisilamu wo guhamagara kubera imyemerere ubifiteho ko bishoboye kuba ari nabi byagukiza niyo byaba bikiriho si byo abayisilamu ka awliya illahi salihin urugero nk'abantu bahamagara abo bita ngo nabeza ngo nabagaragu beza ba Allah aba basufi n'abandi nk'abo ngabo ujya kubona ukabona nibahuye n'ibibazo ukumva arahamagaye ngo yewe runaka nkaba ngo ni ukuvuga rumugara abashekhe ba kandi atanahara aho yaba ari hose ukumva ahamagaye shekhe we fahada shirkun akbar iyo ni shiriki muri nayo kuba na mudini thalitha icya gatatu kuba nanone wakwishingikiriza mu byawe alhayy ghayr alqadir kuba wakwishingikiriza umuntu uhari ariko ibyo umusaba ko yagutabaraho cyangwa se yakugezaho akaba la yaqdiru alayhi ntabwo bishoboye ntabwo biri umushobozi si byo isilamu urugero uramutse wishingikirije ko runaka ari uzaguha urubyaro wabuze ukaba uvuga ngo runaka kuva ahari uko yagenda kose urubyaro uzarubona fahaga shirkun akbar iyo ni shiriki muri nayo kuva na hehe mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuko uwo muntu umwishingikirije kuri cya kindi adashoboye gishobowe nande na Allah subhanahu wa ta'ala wewe ni dasona cyo islam al qism al thani kicho cha kabiri ni ryari wa shirkun asghar shiriki noye takuvana mu dini ni gihe wakwishingikiriza ikindi kintu naam ukishingikiriza ikindi kintu akaba ari cyo wiringira
ariko nka sababu wumva ko cyo ari sababu ineza ni byiza byose ushaka kugeraho ni Allah wemera yuko ari Allah wabikugezaho sibyo Islam yani wowe wemera ko Allah huwa nafi'u wadhar Allah niwe ibyo ushaka byiza kugeraho yabiguha ndetse nibi utinya Allah niwe wabigukije sibyo ariko impamvu runaka wakoze akaba ariyo umutima wawe werekezaho yani sababu impamvu wakoze yo kugira ngo icyiza runaka kigereho cyangwa ikibi runaka kikugereho akaba ari cyo ushyiraho umutima wawe na'am cyane ariko wumva ko iyo sababu kabisa niyo wiringi ariko Allah subhanahu wa ta'ala niwe wemera yuko ari we ugize gute na'am ari we wiringiye n'ineza n'ibyiza byose ushaka kugeraho niwe wabikugezaho mifari mu rugero hari igihe umuntu ujya kubona ukabona yiringiye umushahara we n'akazi ke ukabona umutima we wose ibyo yifuza byose kugeraho yiringiye akazi ke ko kubw'ako kazi sababu yashyizeho ariyo yako kazi ko akazi ni sababu si byo mu Islam akazi ni sababu yo kugira ngo ugere ku byo wifuza si byo mu Islam kwiringira sababu impamvu wakoze nubwo wemera yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari we na'am ibyiza byose ushaka kugeraho azabikugezaho ariko umutima wawe ukawerekeza kuri sababu iyo mpamvu wakoze akaba ariyo wiringira cyane usize Allah subhanahu wa ta'ala هذا شرك أصغر يولي شركي نوري يولي شركي نوري ده سؤال يعني في الإسلام كوبا أكازيكي أريكو ياشراه متيما أكاكيري نجرا كو أكو كازي إبجيزة دو سيفوزة كجراه يعني جراه أريكو أكو كازي كيري نجرا سو كيري نجرا ناكو كاريكو كتكزامو جزا كوري بغيب أهومو نسبب يوني مامو يريني يكو إزامو جزا كو جيزا أريكو أول مجزاهو نهنده ni Allah subhanahu wa ta'ala uretse ko iyo sababu ari yashyize mu mutima niyo mpamvu mu Islam igihe wakoze ikintu niba ugiye no ku kazi iringire Allah ko ari we uraguha rizqi ibyo ukoze ni ikisa ni sababu ariko icyizere kugikura kuri Allah ukacyerekeza kuri ako kazi ukora nubwo waba wemera yuko Allah subhanahu wa ta'ala atabishatse nta kiza wabona na'am yanabishatse ikiza wakibona cyose ariko umutima ukawerekeza ku kazi cyane wirengagije Allah na'am fahada shirku asghar yuri shiriki no yana kuvana mudi imam tamamudi ni ihe nuko mu mutima wa arasharema kwemera ko Allah ari we byose kuri wowe sibyo bese na uretse ko ikosa wakoze ni irihe nuko mu mutima wawe wishinikirije iyo mpamvu wakoze gusa iyo mpamvu washyizeho kabiri mu mutima wawe yishinikirije gusa ndasoma mu kikiri al-amr thalith cha gatatu icya gatatu noneho ni ukuba umuntu yatuma umuntu kuri bya bindi ashoboye kandi uwo muntu akaba ahari atarapfuye arahari kandi n'ibyo umutumyemo arabishoboye ibyo bita tawukid tawukid ni ukuba nagutuma nkakubwira ni genda unkore ibi n'ibi n'ibi nurangiza urambwira uko byagenze ibyo ngibyo yajuzu biremewe igihe uwubisabye ahari atapfuye kandi abishoboye ari shoboye urugero nshobora kubona kubwira ni genda umporere ibi n'ibi n'ibi noneho nurangije urubuze kumbwira uko byagenze ibyo ngibyo byita tawuki byitwa ngo ndagutumye kuri bya bindi ushoboye icyo gihe biremewe kandi umutima wanjye wizera yuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe nabishaka biracamo kuko nshobora gutuma ibyo mutumyemo ntibicemo kuko atabishatse ngo umutima wanjye wishyigikirije Allah ko ari we kubwe biri buze gucamo cyangwa ntibicemo sibyo uretse ko icyo mutumye nuko ubishoboye ushoboye kuba wamvugarira ahantu runaka ngo bamakazi ibyo urabishoboye ushoboye kuba wankorera ibi n'ibi n'ibi mutumyemo urabishoboye igihe umutima wanjye uri kuri Allah na'am ibyo ngibyo nakoze bikaba ari sababu kandi ntishingikirije sababu cyane ngo nsigende ari musabbib ari we Allah subhanahu wa ta'ala byasobanutse fa ibyiciro mubimenye yitwa tawakkul ala Allah mwamenya ngo niryari biba shiriki nkuru naryari biba shiriki ntoya naryari byemewe na'am thumma awrada al-musannif rahimahullah umwanditsi w'igitabo kugira ngo atwereke yuko iyi ibada yo kwiringira Allah ari ibada ikomeye cyane yayisobanuye azana adilla dalil muri Qur'an al-Islam wa qawlu Allah ta'ala na'am iqra wa qawlu Allah ta'ala ngo Allah muri Qur'an yaravuze ngo innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته
zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun gumukuri abemera mana nyabo imbere Allah subhanahu wa ta'ala niba bandi alladhina idha dhukira Allah niba bandi igihe cyose yo bumvishe havuzwe Allah wajilat qulubuhum gimitima yabigira guhunga bane kagihugo bane gihunga wa idha tuliyat alayhim ayatuhu gabemera mana nanone igihe cyose bumvishe aya za Qur'an zirimo zirasomwa zadatuhum imanan ngo imani ya biliyo ngeri gapanda wa ala rabbihim yatawakkalun ngo kanda bemera mana barangwa no kwirira ama no kumwishimikiriza fi jami'i shughulihim mu bintu byabo byose wa islam wallahi tawakkul ala kwiringira Allah n'abandi barangwa nabyo illa almu'minin uretse bemera mana abemera mana igihe cyose imitima yabo yose igihe cyose bayerekeje kwa Allah subhanahu wa ta'ala لا يتوكلون على غيره ناوني بيشيني كريزا مبجاهم جوسي في جلب النفع هذا مبجيزا بيفوزا كجراه وفي دفع الضر يو النبي بي ماتين يقب دعوا جراه مرجا ناوني وابيشيني كريزا قوار وكيزا إلا الله قلت الله سبحانه وتعالى دا سؤال الإسلام إني عبادة ومي إسلام ويسا تجيبت كويني جراء الله وهذه العبادة هي عبادة ناوني ويمرو كياري كزاها قلت عنده Allah subhanahu wa ta'ala kuko gupima ukayerekeza ku yindi ni shiriki uretse ko mu shiriki bibashobora kuba shiriki muri cyangwa shiriki ntoya bya sura islam tayib wa tawakkul ala Allah kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala bifite fawaida uretse no kuba ari ibada bifite inyungu nyinshi ku mugaragu wa islam mu mpamvu za mbere kwiringira Allah wallahi bituma shaytan idapima kukwegera kama qala Allah ta'ala Allah mu Qur'an yarabuzeho innahu laysa lahu سلطان على الذين آمنوا على ربهم يتوكلون بورد الشيطان عروباش نهانم برقا أجيرا مكوية يبزا أمين مرمان بابا عندي جيشوس وغربي رجي الله تبارك وتعالى كران ونكوي رنجر الله نكو ميشين جيش رزا مبزا يبزوس لري ممان بوزي توبا شيطان دا بيما كوكو يجيرا نكو كورا كمروم وموكي بكورينا باني وقال الله تعالى نمو يدي آية الله ربزنو ومن يتوكل على الله فهو حسبه يجي تشو زيري جرا الله الله ربو هاجيجي تريمو كونا مكاني وكفى بالله وكيلا و الله سبحانه وتعالى يميري جي كوبيرا كبيسا نابو الله غوتيمبوها الله نابو غوتيمبوها يجي تشو سوبيري جي فعلى كل حال كيري جرا الله عباد كوم ايتاني و مي سلام غوما غوكورا ناو لا يكوري و رسي الله تبارك وتعالى وفي هذه الايه اي ايه مزد السماء انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون إن الدليل يا أهل السنة والجماعة إجرى جزيك أن الإيمان يزيد وينقص إيمان يقول جدا بانا إكنا إيه إكنا منو كذا سؤال في الإسلام خلاف المرجئة والخوارج بتأنوك إذا ما بتأ المرجئة نقتسك بتاء المرجئة نقتسك بتاء الخوارج هو خوارج هو من يقول إيماني نشيء واحد نيكين كمية إذا وجد بعضه وجد الباقي تغسي وجد غيره المرجئة أغتكم أنت مرجئة الإسلام بابا من يكون إيمان من كم إجيه بمن مري إيمان جابانة نوغي من بيتاوانك أو غني من بيراها مثال نرجر المرجئة أغتكم أنت مرجئة بابا من يكون فخورة فزلاء إلهة إلا الله محمد رسول الله سي إيمان وإسلام أقول نيوتا ساري نيوتا فونغا نيوتا كورا حجا ويوت فكوزا فجيكم يقول لا إله إلا الله أبو إيمان ياوي إنغرانيا أبو بكر الشديد إنغرانيا محمد صلى الله عليه وسلم إنغرانيا عثمان علي نبي هريرة وغيره وهذا ضلال أبو نبيوي وقد ضلوا وأضلوا فأنا يجب أن يجب أن يجب الله تبارك وتعالى سؤال في إسلام وكذلك الخوارج نريدكم الخوارج يرون أن الإيمان شيء واحد نرى نيكو إتيتكو إيمان نيكينو كمي إذا فقد بعضه كم يكي وزمري إيماني أبقى فقد غيره أبقى نبي دين عمو بهاي أما خوارج نتكو بتاب خوارج ما معنى هذا إيه سؤال يكو تكريبو قسام بنا سيكاو إسلام قسام بنا نيكاها نعمو بيربري إيمان سيكاو إسلام aba khawarij yobona yuko nibusambanye
ubwo imani yawe irangiritse na yana irangiritse ishishenyuka ishishenyuka ute ubuvuye mu dini uvuye lanahum yukaffiruna bil kaba'ir uko bakafirisha abantu kubera icyaha gikuru yani muri imani yawe uramutse habonetsemo akantu kinenge muri imani yawe urasambanye umwe inzoga umwe irumogi itabi naam ibyo byose ni haram mu dini islam kunywa irumogi ni haram kunywa inzoga ni haram gusambana ni haram ariko abakhawariji bo kuba ugize inenge erere ibonetse nuwe muri imani yawe ugwishuma mu dini ubwo na la ilaha illallah isigira gute isisenyuka wa haula aidha bari ana waqad dhallu wa adhallu kathiran bara yujema na yujibira mwa Allah tabaraka wa taala imam muzaba na buri munsi na khawariji yukaffiruna almuslimina layla wa nahara birgo bakafirisha abayislamu juro namanwa uwa sama jengo ura ni kafir eh wakoze ute ura ni kafir wewe ukoze mu tyanguri kafi ubwari wa mabogoshe uvuguvuye mudi mudi dasa ehum yukaffiruna bil kabira icyaha gikuru umuntu yagomba kuri bo uyituva mu dini kabone nubwo cyaba ari cyatafite abantu umuntu hehe mu dini dasa ntse sna kubwa rasul arabangwa ngizo gara sura kabakubita yigeze avuga ngo bavuye mu dini la dasa ntse ariko ahlus sunna wal jamaa manhaju salaf twebwe tubona yuko al iman yazidu wa yanqus iman la pana ikana manuka sido islam umuntu ari giye bigera ukabona iman ye yapanze yazidu bi ta'a kandi mu bituma imani yo muri panda harimo gukomeza gukora ibikorwa byiza bikwegereza nde aho mabiri mu imani zituma imani ya ipanda wa yanqus bil ma'siya imani tuko tubona yuko ari sunna jamaa iragabanuka iyo umuntu yamaze kuba imbata y'ibyaha Sijaba Islam, kumwe inzoga biri mu bituma imani igenda imanuka gahoro gahoro. Ariko nta gusobanya ngo yituva mu dini. Turabyita ngo imani yawe yagabanutse. Kuko Allah yavuze muki? Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Ngo imani zabo ziriyongera. Ibi dalili si musi bigaragaza ko imani iriyongera ikanagabanuka khilafu haula ad-dallin al-mudillin bitandukanye na bariya turadutsiko al-murji'a wal-khawarij wa ghayruhu. برا بعض يجوا العياذ بالله قد تريد أقوام مبالي رجل الله آمين إيه آه تبقى شرقير كان الله رب زنقوا على ربهم يتوكلون نبين من أمانا ويبارا نوكو يتوس ميري إلى الله سبحانه وتعالى اقرأ وقوله تعالى يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين إلي آية كبيرة الله سبحانه وتعالى من القرآن رمزمه يا أيها النبي يا ونهمنا محمد صلى الله عليه وسلم حسبك الله الله ابو حاجي جو محمد صلى الله عليه وسلم ومن اتبعك من المؤمنين ندس نبي مرمان واكو يوبوتي منيس الله نيوي ابو حاجي ابو ريو مجي مويرينجيرا ابيو مشاكا دوس الله مرد مويرينجيرا نيوي وابيباها الله ابو حاجي ميكيرينجيري بيندي wo muhammad angara guhagije yewe nabakuyobotse abemera bana mwese angara bahagije abari mu muzaje mwirigira mwenye ni islam hi aya wundi rasul sallallahu alaihi wasallam yagiraga ba bodyguard bamurindaga mbere abasuhaba ara abasuhaba bamubaga hafi uko rasul sallallahu alaihi wasallam nabi yari ndumwe afite aada abanzi bashaka kumwivuga hari abasuhaba rero bamubaga hafi bamubungabunga kugira ngo atagira inabi igira gute imugera fi bidati al-amr munhajir i ay kimara kumanuka eh rasul yesu yirukana ba bodyguard abe tumuje mundeka nimukandinde muje mundeka muje mundeka mundeki mundi nimuzongera kuncunga amavuze muki ngo angarama arama bisigaye islam rasul munsi mwe rekumwe na sahaba bavuye ku rugamba fi ghazwa min al-ghazawat burumwe mu rugamba rove kurwana barimo baratahuka bagarutse Madina bari mu nzira bagera ahantu hari ishyamba binjiramo kugira ngo baruhuke izuba ryari ryinshi banugame munsi y'ibyo biti abasahaba buri wese ashaka igiti yakugamamo ariko abasahaba bari bafite sunna igiti babonaga kinini gifite n'amashami menshi icyo ngicyo nabajyaga kucyugamamo bakirekeraga nde rasul sallallahu alayhi wasallam kugira ngo bari bucyugamamo yini ikramu wa mukarrama sallallahu alaihi wasallam abasoba bayisaba tatana muri ishamba buri wese ja gushaka hoyo gamizuba munsi y'igitiki
rasul nawe kukwerera biriya mu ndozo ngira kumurinda ajya munsi y'igiti araryama yugamye izuba faja'a a'rabiyyun haza umugabo w'umunyacyaro w'umwarabu wa ma'ahu sayf afite ingota araza ahagarara hejuru ya muhammad sallallahu alayhi wasallam rasul abumbura maso asanga uwo mugabo amuhagaze hejuru n'inkota فقال الرجل ومقبرا جاء الرسول وقالتي من يمنعك مني اليوم ها محمد فكوي جاي ويموت سيدورا كون جيزا نونه ونينجي نا أبا صبابا أبا صبابا وين هابا نينجي نا وين إلي جورو نينجي نا سكوا بوغا من يمنعك مني اليوم ويموت سي محمد إبجاوي سيزري سيبرا راجيه ibyo wigize ndakwishi birarangiye خلاص رسول الله برجانه لهذه رجل ماذا umugabo muhagaze hejuru maasi ni ngoto abasohaba batatanye nta uhari buri umusohaba wose risinziriye ba nta wari kugira na rasul sallallahu alayhi wa sallam rasul anje ramusu bizati allah allah yurakugize nta bwoba nta gihu sallallahu alayhi wa sallam umugabo araseka aravuga ati ariko umugabo nawe araseka njyewe mfite inkota ubu si uwo Allah uri kuvuga aragukiza gute dore njyewe muri hejuru abasomo bawe ntabahari ni njye uri hasi uraryana dore ngiyi inkota uri kuvuga ngo Allah aragukiza kefu gute gute rasul rasubiramo aravuga ati Allahu Allah ari buze kukunkiza uwo mugabo fa idha bi sayfihi inkota itangira gutitira gutya nawe agira amera nkaho agize paralize kukamumaboko ye inkota yikubita hasi nawe yikubita hasi rasul arabyuka bari gufata ya nkota nawe amuhagarara hejuru nawe aramubwira ati man yamnauka minni lyawm none wewe nidura kunyiza nawe uyu munsi rebaa isi ni gatebe gatoki siko bavuga wa muntu we ntuziyemere ku muntu si yo islam umuntu nagusaba ubufasha ku kintu ntuzabumwime kuko ibyo uri kumwima nawe bishobora kuzahinduka ejo kabari kuza kumusanga ibyo bita gusaba uwo wimye gusaba uwo wimye wese na uriya mugabo mu kandi magambo arari kuvuga agiye uwo yabwiraga ubu niwe utangiye kuyamubwira rasul sallallahu alayhi wasallam amaze kumujya hejuru nawe ahagaze ya nkota yari wifashe nawe amaze kumubwira ati man yamnauka minni aha none wowe nindura kungiza byari ndi babwiraga mu kanya uko bihindutse bikagorugurukira bijyanye n'ibyo bavuga inqanaba sihiru ala sahi kwa kundi umuntu atega umutego ukamushibukana umutego mutindi ushibukana nyirawo cyo ko bavuga naam ikinyarwanda ndakizi mutazamura ngo ntabwo ari ngiye ndakizi khalas rasul yitahamagara abasahaba rabiya ati muzaha baba sahaba bose baraza basanga rasul sallallahu alayhi wasallam afite inkota ari hejuru y'uwo mugabo rasul abatekereza uko byagenze ku isi aravuga ati uyu mugabo ngiye ibisizi araza n'inkota arambwira ati ninde urakungiza kuri uyu munsi ngenda mubwira ati Allah ndabizi arangiza wallahi nta gushidikanya Allah arantabara none dore uko bigenze ubu ni njyewe no muri hejuru uwo mugabo atangira gusaba imbabazi rasul mbabarira ntabwo nzongera rwose muhammadi kabisa buriya atangira gusaba imbabazi طبعا الرسول رحمه الله صلى الله عليه وسلم رسول رحمه الله تكجر مبارك قل لا إله إلا الله فقل لا إله إلا الله بمو يسنا دي تقوم مبارك لو يجد ومقارب الله تقول ها قلنا بفوق ها قلنا بفوق موزي ما بقريش كفوق لا إله إلا الله بطافق كويكينيش بري بازي لو جامي كوني صباني ولهذا اليوم يما هم يموتش من حرام إسلام وصريقة تنكموتي بقرة زاحج ونفوق رمضاني ariko batari basobanukirwa iyi la ilaha illallah mu gihe ba Abu Jahl na ba Abu Lahab ni bari barabisobanukiwe bino bintu uri gusari ufite za nyabingi mu Islam uri gusari ufite ibindi bintu biberamo iwawe wasize umuganga ngo metre eh sibyo mu Islam ejo bundi hari umugabo uri kumbwira ashize nk'icyumweru arambwira ati yagiye kwa shangazi iyo ngagezeyo asanga ari gusonga ubugari hanze ngo ni ifi ngagiye kubona ngabona izo fi nziza barazaruye bazijyanye mu nzu ngo kandi umugabo we ntabwo arahari ngo ifi nziza bazishyize ku masahani n'ubugari bwiza ngo umugabo agira amatsiko kuko we ngo yahise abona we n'abana b'uwo mugore bo bari kurira hanze bakoze isosi y'ubunyobwa n'intoryi
bari gukoza muri yo sosi ifi n'ubugari bwiza bujanye mu nzu muri salon kandi umugabo nta buhari umugabo umwisilamu yaramwe ati she nyene agiye kwinjira mu nagize amatsiko ndavuga ati ni banda njyaniye biriya biryo kaninjiye ninjiye muri salon nsanga ngo harimo ibigabo bitatu binini bibyibushye ngo byo mu gihugu duturanye nashatse kuvuga urumva isilamu arangije arasohoka nibyo ndi gukubita bwa mugabo neza hafi arangije arasohoka abwira mushiki we ati bari abantu ni bande ko ndi kubona aribo bari kwirira ibyo byiza wowe ukaba uri gukoza mu ntoryi n'ubunyobwa ngo barana abataramu n'abataramu bariya bariya ni abataramu bivuga nabi Allah akbar ngo ni umuyisilamu wallahi biriga muri za jilibari muri za imijitambiye n'ibiri ngo bariya ni abaki ni abataramu ni walimu ni wa kandi ubwo ngo yambaye hijabu ni umusigiti nkanyaje gusara ubu uyu muntu azira iraha inanga tumwishe ukuri abakurayishi bari bazi rino jambo niyo mpamvu warivugaga yarivugaga rivuze atazarivaho kuko madha yani ila yana bisobanuye iki ubwo bivuze ngo ibyo shiriki yose urahita uyireka si byo bisilamu uyu mugabo urasura aravuga ati vuga la ilaha illallah aravuga ati oya ntabwo narivuga rino jambo rasura aravuga ati sawa rero bigiye kugukora vuga la ilaha illallah ati ya muhammad ntabwo nshobora kuvuga rino jambo tayib rasura aravuga ati none mukorere iki kuko nawe wari ugiye kuyivugana ubu ngubu akaba ari njyewe ugufiteho ububasha mukorere iki umugabo aravuga ati ya muhammad sallallahu alayhi wa sallam nundeka irya none gikiriye kugusezeranya ni kimwe ntabwo ndabona umwisilamu rero ushaka nushaka unyice ntabwo ndabivuga ariko ikintu njyanye kugusezeranya ni kimwe sinzigera nifatanya n'abantu bose baza kurwanya mu rugamba abakurayishi n'ibiteranya n'abantu bose nzabona bashaka kukurwanya sinzigera nifatanya nabo ngo mbajyemo nze kukurwanya ku rugamba icyo kintu cyo ndakikwemereye ndakigusiga abana barabu bari abanyakuri hamwe no kubanyikanya ubwo bakoraga buriya umwarabu abarabu bari barangwaga n'umuco witwa ashirika ukuri abarabu hamwe n'ibyo bari bafite byose wallahi alkadib ikitwa kubeshya ku rurimi rwabo ntabwo barangwaga nacyo umugabo yabaga ari umugabo ijambo yavugaga kandi yarihagararagaho si byo wisilamu yabwiye arasura ati njye nundeka irya none ntabwo nzigera kurwanya abantu bose nzabona bikoranyije bashaka kurwanya ntabwo nzigera mbabonekamo rasura aje fa atlaqahu rasura aravuga ati oke ukuvuga isezeranyije igendere ndakubabariye igendere kuko rasura yari umunyembuwe n'umunyembabazi sallallahu alayhi wa sallam allah aravuze ngo ya ayuha nabi yewe muhammad hasbuka allah allah aramuhagije wa man ittaba'aka min almu'minin ndetse n'abemeramana bose bakuyobotse mwese allah arabahagije aba rero muzajya mwiringira si byo abayisilamu urumva rasura quwwatu tawakkul yari afite uburyo rasura yiringiraga allah tekereza inkoti muri hejuru ariko we mu mutima w'ijana ku ijana arabizi ko allah aramutabara hakaza n'umusilimu umuyisilamu nawe ni ukuboko agomba kubaho isilamu niyo aya ya nyuma wa qawluhu wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu iyi nayo ni aya allah yaravuze ngo umuntu wese uziringira allah wallahi allah aramuhagije allah ntazigera gutererana abadan igihe wamwiringiye si byo abayisilamu ariko n'uwiringira ikindi kitari allah khazalahu allah allah aragusuzuguza kandi akanakurekera uwo miskini adhaif uwo ngo wiringiye usize alqawi allah ariwe allah tabaraka wa ta'ala wa man yatawakkal ala allah uziringira allah fa huwa hasbuhu wa allah aramuhagije hadithi ya nyuma وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حديثي ابن عباس ابن عباس رضي الله عنه آية في قوله تعالى نعم حسبنا الله ونعم الوكيل إلى آية يبري القرآن إذا قلت حسبنا الله هو نقول الله ردوها جيجي نقول كان لي الله نيوه مغيزة وكيري جيرا كوشاك كيري جيرا أما نبي أبو تيم وهو ميري جيرا إيه ابن عباس اللي كل شو هارو رأبو زبو قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار جاي ما جامبو يفوز قلنا إبراهيم وقولوا ديك مش قلنا مموريرو إبراهيم وديك مش قلنا مموريرو إجامو رجاني ما يفوز يا رب زبو حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نيجو جامو رجاني ما إبراهيم يفوز بديك مش قلنا مموريرو Allah murabizi uburyo yisamu tabara si byo isa Allah abiye muri rogo iki qulna ya narukuni bardan wa salaman ala ibrahim
Allah isabiru muriro ravuga ati wa muriro ndavuze ngo wa imbeho y'amahoro kuri Ibrahim alayhi salam. Ibrahim umuriro ntabwo wigeze umutwika. Wa aradu bihi kaydan faj'alnahum al-asfalin. Bashatse kumuhemukira ngo turabasuzuguza. Ibrahim asohoka muri uwo muriro yubahitse anabyibushye anameze neza. Bamujugunye mu muriro yambaye ubusa yavuyemo yambaye imyenda. Yavuyemo yambaye iki? Uwo mutabaye ni ndabisira. Si Allah subhanahu wa ta'ala iri jambo baisilamu. Iri jambo mujye muri hozaho. Igihe byagukomeranye uri mu byago, uri mu ngorane, uri mu bibazo, jya uvuga ngo hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iri jambo iyo urivuze agahita agutabara. Limadha Ibn Abbas aravuze ngo qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar. Ibrahim ngiri jambo ryo rya nyuma yavuze ugore bagiye kumujugunya muri muriro. Bamaze kumugambanira umuriro bawucanye. Naam, kugira ngo bamuhe isomo rikomeye. Nundi wese uzatekereza gushaka gukora ibyo Ibrahim yakoze ko nawe bizamukoraho. Byasobanutse Ibrahim ugiye kumujugunya yaravuze ngo hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah tamutabara. Waqalaha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Abbas aravuze ngo uretse na Ibrahim ngo ni numwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iri jambo yararivuze hina qalu lahu. Ubwo hari abantu baje baramubwira ati inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'ma al-wakil. Rasul muri ghazwati Uhud mu rugamba bita Uhud murabizi niho bamukuriye amenyo banamumena umutwe abasahaba be 70 barapfa abandi baba inkomere. Naam, murabizi wa rugamba rwitwa Uhud narabwo babwiye Islam kuri byagenze. Rasul sallallahu alayhi wa sallam intambara irangiye abakoresha basubiye Maka bageze hagati mu nzira basubiye Maka bongera bigira inama rwo tari ku bundi Muhammadi twaje tukamurangiza. Kuko murabizi Rasul sallallahu alayhi wa sallam icyo gihe wallahi hishwe abasahaba benshi kuri ghazwat Uhud. طبعا قصه رئيسي منان الى نمبر باي مو بيبر ابيسود شات ابيسود زيغاه زيجرا مو ريشات وبغا مبره رسول يو اتسيد مري اوخد ياتسيد كيو تكنيك ينامبر كوني ري بانز حرب اسمي بايريش زي جو كوموسوز هو موسوز بار وجي مدينه بار موسوز ويتا جبر الرومات نو موسوز رسول ريش زي وبا سنايبا ينامبر يبر غا مو تشيبايا هيجو كوموسوز ري با سنايبا رسول 50 ياشيز bashinzwe kurinda abemerama sino Islam kandi buriya mu rugamba uwo gutanze hejuru bayagutanze tekinike n'amara yaturangije sino Islam. Rasul arababwira ati twatsinda twatsindwa ntimuve hariya ntababwiye ni njye urabibabwiye. Fa arada Allah ma shaa. Allah shatse ibyo yashatse bari abasinayipa. Rasul amaze gutsinda urugamba batangiye gukusanya iminyago abakoreshi batsinzwe batangiye kwerekeza Imaka bahunze. Bamwe mu basohaba basinayi pa rasul yashyizeho 50 batangiye kutumvikana. Bamwe baravuga bati natwe twimanukire baratujye gukusanya iminyago twatsinze byarangiye. Bamwe baravuga bati ariko nyamara rasul yavuze ngo oya ngo ni wura tubwira twatsinda twatsinda. Ngo oya rasul cyo yaragambiriye ni ugutsindwa ariko twatsinze buri nabi muri kubibona n'iminyago iri gukusanywa abakoreshi bahunze bigendeye. Birangira fasha Allah. Allah shaka yuko batumvikana benshi muri bo baramanuka nabo bajya gukusanya iminyago hasigaye n'abasohaba babiri cyangwa batatu bo bakomeje gukomera ku bya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Umusohaba bita Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid bamwita Saifullah al-Maslul. Yari ndwani ikomeye cyane Islam. Icyo gihe ntabwo yari akabaye umwisilamu. Yari mu Bakureshi mu bashirikina b'Imana. Sinzi ukuntu bageze imbere agiye kubona bona basinayipa bahavuye hahandi. Ayitabwira abakoresha nisubire yo retour. Tekinike y'intambara tayari bataye position nziza. Tujye gufata uriya musozi. Baragenda baruzenguruka bahita bawufata. Baba ni batatu bahasigaye baraje bahita babica. Ubwo musozi bahita bawufata. Hunarika duriba al-mu'minuna abayisilamu barakubiswa icyo gihe. Mbese intambara irongera isubira urudubi biratangira bundi busa. Abasohaba benshi baricwa ba Hamza niho bapfiriye. Hamza yari ngo ikomeye cyane idini y'Islam naho ngo yapfiri kuri na turu ya kabiri. Khalid ibn al-Walid amaze gufata ya position nziza ahandi basinayipa bari bari. Rasul mpaka icyo gihe ngo bamukuye amenyo biratangazwa yuko yapfuye
abasoma barahunga barirukanga basubira Madina mu ngo zabo barahunga rasulullah musiga ku rugamba asigarana n'abasohaba bake ba Sa'd ibn Abi Waqqas nibo basigaranye rasulullah hafi barindwi bari kumurinda bakohereza amacumu ba Sa'd ibn Abi Waqqas bakitambika niyo mpamvu hari abasohaba bapfuye bafite nk'ibikomere ijana ku mibiri by'amacumu uri mu Islam aba Umar ibn al-Khattab bakomeza kwitambika kurwanirira nande rasulullah sallallahu alayhi wasallam rasulullah muhereza ibibuye bimeze nk'itopito amenyo ye arakuka amenyo ane niyo bamukuye urumva Islam umutwe barawumena amashundu n'ibiki byose abandi bashoba barirukanga barahunga Allahu akbar baje abahunze bose bageze i Madina baravuga tari ku rasulullah ku rugamba twe turi mu ngo zacu dusubireyo dusubireyo bagaruka ku turi kangahe ya gatatu abakoresha iyo yibonye rwo babagabo bagarutse abantu none baratwishe bahita bahunga barirukana kandi ku rugamba iyo uhunze ubu butsinzwe si byo Islamu nuko nk'uko bahunze rasuru abatsinze urugamba gutyo abakoresha bahunze uko bari babonye abasohaba bagarutse ku turu ya gatatu bari bahunze ariko baragarutse baravuze bati bishoboke ko hari undi musada babonye si byo Islamu bahunze abakoresha birukanse barahunga baragiye bageze imbere imaka bagera kugera imaka baricara ariko sha bari abantu kuko tubamereye nabi urutura dusubireyo bana dusubireyo na muhammadi tumurangize ntabwo tunyuzwe icyo gihe hari umugabo wari uri kuva imaka we aje i Madina uri kwihitira utari mu byaha abacaho abakoresha bari mu nama mu nzira yo gusubira ruturwande kwa muhammadi kuko bari babizi babasize n'inkomere benshi muri bo bapfuye abandi bavunaguritse baravuga ariko twafatiranye amahirwe bakivunaguritse bakemeze gure tukajya kubarangiza uwo mugabo wari uri kwihitira baramubwira bati umva wa mugabo ugira ugiye i Madina eh sawa genda ubwire muhammadi ko tugarutse ku turu ya kane turagarutse ntabwo tunyuzwe eh sawa uwo mugabo aragenda abwira rasulullah amubwira ati inna nasa kad jama'u lakum he baciye aba Quraysh bari mu nama ngo bajye kugaruka bari kwisugana fakhshawhum muhunge mutinye muhunge bagiriye inama barantumye ngo mbibabwire inna nasa kad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum ish imanan ngo rasul yaravuze ati wallahi twebwe ntabwo duhunga Allah niyo twiringiye waqalu bahita bavuga ngo iki hasbuna Allahu wa ni'mal wakil Allah niwe murinzi wacu niyo twiringiye kandi ni nawe twiringiye ko aradukiza bari abanzi nibagaruke nta kibazo faja'ala Allahu fi qulubihim ar-ru'ba abakoresha muri iyo nama Allah ahita abashyira mu mitima yabo ubwoba baravuga ati ariko nk'abantu tuvuye hariya amahoro bwa mbere baturangije none ngo twongere dusubire kuri uwo mugabo mwaberetse ishyamba abantu birangira bagize ubwoba baravuga ati shaka tumwihorere n'ubundi ibyo tumukore birahagije twigendere Allah bashyiramo iki ubwo ubwoba kubera rya jambo rasulullah yavuze gute yavuze we n'abasahaba bayihe hasbuna Allahu wa ni'mal wakil Allah itabarinda abakoresha yonye kugaruka ku turu ya kane si byo Abayisilamu iri jambo rero icyo riri kwerekana n'icyo Isilamu ibabu y'umuryango uri kutwigisha yuko mu Isilamu igihe cyose uwo agomba kwiringira mu bye byagukomerana haba hari ibyiza wifuza kugeraho iringire Allah la tu'alliq qalbaka ala ghayri Allah umutima wawe uramenye nuko werekeza ku kintu kitari Allah nukora n'impamvu yatuma agira icyiza ugeraho umutima wawe nuko werekeza kuri iyo mpamvu si byo Isilamu menya ko uwagushoboje gushyira iyo mpamvu ninde ni amwe bari werekeza ho umutima si byo impamvu yabayeho yego wayikoze ariko umutima wawe wiwushyira kuri iyo mpamvu cyane wumve ko kuba hari biracamo biracamo kubwo iyo mpamvu wakoze si byo Isilamu kuko biramutse bibaye gutyo ni shirku mana asghar li shirki no no ya si byo Isilamu kuko twabisobanuye ولعل في هذا كفاية الله تكرمه رضي الله تعالى أعلى وأعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته